Semwara yibonye ko abantu ngo dutega moto. Ubu ngubu n'umuntu asigaye anyura kuri alimentation yitahiye ninjoro. Kagura nk'umugati wabo ufite muri envelope mwahura n'umupolisi atishyira ku ruhande. Tigutu twaye abantu n'imizigo. Icyo kibazo mu kiganiro we naye DPS. Mwe mu kiganiriyeho. Mufasha abakoresha moto namwe muri bakaguhagarika se wowe bahagarika umumotari bahagarika umumotari unye ni ukuvuga ngo akantu niyo kaba ari gato bingana gute umumotari ari kuri risque yo guhanwa ku kongatwa polisi ubwishi mu yagakwiriye kufasha abaturage baze gufata umuntu afite ubuse umuntu azajya gura umugati awutegere moto yawe uretse n'umugati asije ibintu byarabaye uretse yego ko yego kandi baravuze ngo nta muziki wemere kujyana n'umugenzi umuzigo unganiki ndabizi n'umuzigo n'umuzigo ariko turashaka kumenya ibi bintu polisi yagiye kubitangaza abantu bose bamaze kumenya yuko bafite ubushobozi cyangwa bamaze kumenya ko baturiye ku muhanda twibukiranye ikintu kimwe hari ahantu hatagira mbera hatagera ambulance noneho ushobora kuba ufite umwana ntuye mu gakekero umwana wanjye akabarembye ano mu gakekero tubasuhura kugira ngo ngere kuri centre de santé cyangwa muri gare ituma ndibuze kwihuta kugira ngo ntware umwana kwa muganga biri buze kuza ko nsaba moto mvuyeyo leta yakadufashije gushyiraho ingamba zo guprotecting abo dutwaye ndetse niyo mizigo inganite ku bantu ho hari umumotari wambwiye ngo nkiyo mukoze accident kuko moto yasira abantu babiri iyo mukoze accident rero hari ho nk'umubyeyi ufite umwana cyangwa hari abandi bantu babiri ubwo motari ni uwito nibagerageze bafashe mu kantwari motari ngahita avamo kuri assurance kuko niba wemeye ko abo bantu babiri bajya umvuko ni ibintu bimeze nibagerageze bafata urugero mu kantwari utuye mu gashyekero ufite umwana urembye ambulance ntiribuze kuza kuhagera kugira ngo agere kuri gare biramusaba urugendo rurerure nta nubwo afite amafaranga yo gutega taxi nta nubwo afite amafaranga yo guhamagara abantu barakeneye za yego ushobora no gusanga n'ubushobozi uretse n'ubwa taxi no gutega moto ebyiri iye n'umwana none se wa mwana aratwarwa nande uribuze kujya kuri moto leta yakadufashije gufasha abaturage aho kugira ngo iduhime kuko hano waburi guhima uyu mubye igihe azafata urugendo aterera akongera akamanuka atera akongera akamanuka umwana azamugodokera mu mugongo ngahahonde kandi ni ukuvuga ngo nimba bavuga ngo mu bitaro ni kwa muganga baratuvura tukaramba azagera azahakura mu bitekerezo avuga ati noneho umwana wanjye aha rero nibadufashe umuntu ufite umwana agomba kwicara kuri moto ate arasabwa iki ntabwo agomba kwicarana nawe kuri moto none nimba afite umwana ngomba kujyana none reji ufite umwana w'amezi atanu yego kandi uwo mwana ntiyemerewe kwicara kuri moto nta bushobozi ufite bwo gutega taxi kandi noneho ubushobozi kambira siribuze kugera naho hantu utuye ariko moto yo irahari akuvudukana kugeza kuri gare uwo mubyeyi azagera kwa muganga ate mu gihe kereka polisi nishyiraho imodoka zayo umuntu azajya ahamagara kuri nimero ya polisi ikaza zifite zitwara abantu bakoze ibyaha zigiye gufungwa ngaho ibaze none uribaza ntari ujya gufungwa we niyo yagenda gahoro yaba ari gucuma imyaka nkarashe uwo mubyeyi azageza umwana we kwa muganga ate wazagerayo kuki mwese mwumva yuko duturiye amasantre do sante cyangwa se dutunze amamodoka duturiye imihanda cyangwa se duturiye amagare cyangwa dutunze amamodoka ntabwo duturiye amagare amagare murayumva apana yanga y'abanyunzi yego za gare bategera mu modoka nibyo nejo nabivuzeho ndavuga ngo niyo hari icy'amabwiriza y'abategeka hari ahantu nyine n'umuntu akwiriye gushyiramo inyurabwenge akirengagiza amabwiriza akareka kumera nk'irobo rwose hari ibintu ukwiriye kureba nyine nawe ukabyumva nk'umuntu rimwe na rimwe nubwo byaba biri against amabwiriza ukabyumva nk'umuntu ukagerageza kubigora gusa ukishyira mu mwanya w'uwo muntu nicyo kimwe n'ibi ngibi by'imizigo hari ibintu nk'umupolisi utakabaye ugira umuzigo kuko nawe ibyo bintu bishobora kukubaho niba uhuye n'umuntu wikoreye igifuka cya karota ari kuri moto ibyo ngibyo birumvikana none ndibaza ndagura umugati kuri supermarket ku 1000 mpawe na regis wenda umumotari antwariye 500
akagati ndagatwaye kugira ngo abana barye nako ngategere moto kandi kankurikire umubyeyi aritahe ni mugoroba avuye guhaha anyuze hano kwa mutangana guzo tuboga tutagira no muri kimwe cyakabiri cy'envelope ubona twa dutegere moto byibura ni muri kamereke ibintu biri mu mifuka nibiri mu bikapu hari igihe ubona ko umuntu yaremere afite umuzigo pe ukabona ko afite umuzigo ariko akagati akagati kari muri envelope kadapima nibiro murakabije no gushaka amafaranga mu kabinaka kandi police akenshi mucuruza makosa atari nayo ejo nanana mubuze umuvugizi naramwandikiye ndanamuhamagara ndamubura ubuse namwe nimumbwire envelope irimo akagati utuboga two guteka ahubwo nekereza ko udukaroti nciye ahantu kumuteremuko nkatugura nkashyiramo n'udutori nakenda kawe wiguriye kuko nawe ni umuzigo buretse gato nda ko ubwo ugize amahirwe ntibakagufatana nkuri gucuruza muri gucuruza cyago nkayi urumva rero hari ibintu mukwiriye kutubabariraho vrema mushyire imiyaga rwose uretse n'imiyaga hari ibintu mukwiriye kumva turabizi ko amafaranga aryoha natwe niyo mpamvu tuba twazinduje tujya kuyashaka Sofia yo zitwinjiriza ni make koko ubu murashaka nayo muri envelope mu mugati noneho barakaniye ahantu hose urahanyura ugasanga bari kwishyuza amadeni ntabwo abacika oya nibyo nimba wakoze ikosa yishyura ideni ariko noneho ndashaka kumenya ikosa ry'umugati mfite ku kibero cyanjye ahubwo ntekereza ko polisi niba settinge bavuge ari uku rero na telefone dutwara bizemewe uyu muzigo niwe wemerewe cyangwa se ibi bino nibyo byemerewe kugendana hari nibyo bashobora kubona yuko bitemewe ariko bakagoragoza mu rwego rwo gufasha abaturage mfite igikapo cyanjye ngiye ahantu igikapo n'urugero igikapo wenda Mare tuvuge ngiye nko mu ntara ugiye kumara yo weekend ugiye nyabugogo gutega akamodokari kandi polisi bari kwirengagiza ubujura bukorwa n'abamotari si bose ndamwigeze kwishyura bitanu arakataniyaga nanjye hari uwabinkoreye kugasara kera mureba arenga umpingutse hati bigenze bitatu iceceka nkagira nta yatwaye nta makise kandi agira ngo namasogize nandi gucuruza hari uwo hari abo biba ku manywa n'abantu bakiba abantu ku manywa y'ihango nakwitonze ko iyo uciye ku mujura hariya inyamirambo n'ubundi abigushikuza biri kubibera kwiruka ko nabo barakaye nyabugogo hakwambura ibintu uri kuri moto baba marine akanagira hari nuza ku modoka oya agenda gake gake kuko ababizi neza yuko utari buveho ngo umwirukankane akakwe gucapura akagenda gake uzafata ibintu byawe uhereze motari ngo bizane oya taribi ibyo bintu arabizana ariko ibyo bintu bingana gute ubu umuntu azafata igikapu kirimo akamashini ke kamuhereze agahereze motari shiza kenda wenda mbonye rinye y'igisenyi ngo ntwaza shiza kenda mu gakapu kangana bayara kamwe indi pantaro nyambariyeho kugira ngo bitambana byinshi noneho nshyizemo akandi gapantaro agapira na bogisa n'uburoso n'udukweto oya akakweto twara akantu uza agatambaro ko kuzahanagura iyo ujyanye ugashyiramo udukamambiri gusa ugashyiramo ahubwo udukamambiri kuko iyo ugiye kuri hoteli usanga hari udukamambiri tudasa ugashyiramo twa dukamambiri dufite hano i Kigali tw'amabara di uzibuze kujyana ku mazi naho ukicara ukaberwa wagera igisanyi by'ibura ukaza nko kugura agashati ka Miami kagakubitamo none ubishyize mu gakapu rwose urabigaragara si umuzigo ati niwagoma ntegere ishati ni ahubwo nureba nawe motari bazamuhagarika nawe bagufate nk'umuzungu zawe uri gucuruza imyenda ariko reka nkubwize ukuri reje rimwe na rimwe inzego cyangwa se namwe mu bantu bashyiraho amategeko ntabwo ari amategeko ni amabwiriza nako amabwiriza wagira ngo bo bayashyiraho nk'aho atari abantu oya uzise abayobozi bamwe na bamwe dufite hano mu gihugu munyumve neza muri abo se bashyiraho ayo mabwiriza ninde utega moto abayobozi bamwe na bamwe bashyiraho amabwiriza muri kino gihugu bamwe bagendera kuko bo bahagaze exactly ntabwo bashobora kureba mu ndererwamo y'umuturage hariya udafite abc nta n'umwe utega moto muri bo wenda uhaha utuboga kenshi cyane ni rimwe mu cyumweru akagenda agashyira muri firigo agasitoka mu rugo hafite imodoka yasize ntihagire umwana ukenera kujya muri kose afite umushoferi ujya kumutwara wowe ngo ibibazo byawe ugenda kuri moto biramureba akenze ntibimureba kati tubiveko polisi ahantu yagashyizemo imiyaga kabisa
oya nireke nidufashe erega nabantu bakora ayo makosa nabo ari JP ubona nk'umumotari aciye mu muhanda yitse gifuka ngo cyakaroti ari kumwe n'umuntu ari kumwe ibyo kandi bikora abagore bo kumuteremuko ari cyo cyo niba bakinyabugogo barangiza bakaza intoki iki byose ari cyo cyo nyine ntari zemere gutwara imizigo zabyemere hari abagore bakibazo n'ukuzitwa Nu, Mubangamira teseka. Aha. Ariko ndashaka kumenya. Kuki twese Twitter cyangwa simbuga dufite? Habaribu. Irahaba. Oya, ni urwego rw'Twitter zacu. Nizo tuba turi kuregaho. Habaho urwego rw'ubugenza cyane rw'ororo. Hanyuma niho hatangira ikirego se? Hatangirwa ikirego? Eh, ko ari giye bicamora. Ariko uko biri koze, tubanze twinjire mu mikirize y'urubanza. Ubutabera buhera muri ribu none ko bamwe babuhera keretse navuga keretse nk'umuntu uri gukora advocacy undimo ejo bundi ntambara ariko nkanje nagize ikibazo sishobora kwandika kuri kurukuta ejo bundi ntambara najya kurega ejo ndi nta mwana w'umukobwa wabonye hari restaurant imwe ntari buze kuvuga amazina yari imaze ngo kumwambura umushahara w'amezi atandatu yakoreye atarahembwa na rimwe kabizana kuri Twitter akababwira ko yanabahaye warning nyine azaba ataranga bamwambuye yaba kimara kwitwitinga nkabona umunyamategeko wawe aravuze ati amafaranga yawe ndayafite mu gitondo saa 3 nyagore bari barayamwimye ariko bari nyiramaze amezi atandatu adahe yabona twese rero tugiye kujya turega twavuganye ngo navuganye ngo na boss ngo ntago ngo yarabize kumaze amezi atandatu adahembwa come on kutukoresha umuntu kabudu kamara amezi hari ahantu bahemba boss atasinye kumishahara eh